Bayita Murera Rayon Sport, finaliste Rayon Sport. Umukino wa nyuma ikigezeho, izakina n'ikipe ya Gor Mahia kuri finali. Rayon Sport imaze gutsinda Jamus ibitego byose batsinze. Tugiye kureba ibanga ryafashije Rayon Sport gutsinda, se tugiye kureba imbaraga nkeya za Jamus zaturutse hehe, ndetse n'ibindi byinshi bivuga. Ese Rayon Sport igeze finali imerita cyangwa se igeze finali ari ibintu by'ibiza? Ikosa ryaturutse he ku gitego ubundi batsinze Rayon Sport, cyangwa se batsinze bigeze? Ibi byose nzakubwira. Hanyuma ndamutse ukeneye dekoderi ya Canal Plus cyangwa se abonnement Canal Plus, uraduhamagara kuri 0780706309. Hanyuma rero tugiye guhera ku bintu byafashije Rayon Sport gutsinda ibitego. Igitego cya mbere rero cyatsinzwe mu gice cya mbere gikomeye neza cyane. Rayon Sport ibifashijwemo n'abakinnyi bakomeye, turaza kubirebera hamwe byose, ariko hari ahantu Rayon Sport yageze icika intege, nko ku minota wa 65 kuzamura, nibwo Rayon Sport batsinzemo igitego. Tuza kubirebera hamwe bituma Rayon Sport baza kwitsinda igitego bayigomboye. Iyi video rero yose igera uko musozo, harimo ibintu byinshi birimo byo ku musozo. Nyuma Rayon Sport igeze ku ifinali rero imaze gutsinda ikipe ya Jamus, igeze mu kimwe cya kabiri itsinze ikipe Al Hilal. Al Hilal nayo rero ikaba yari ikiri mu kimwe cya kabiri, yakinnye na, ahubwo yageze mu kimwe cya kabiri, igeze mu kimwe cya kabiri itsinze Al Hilal. Al Hilal rero igeze muri kimwe cya kabiri nayo ibaye nka best losers. Rayon Sport rero igeze ku mwanya wayo kuri finale rero itsinze Jamus, hanyuma Al Hilal atakarije kuri Gor Mahia muri Kenya. Rayon Sport rero kandi Gor Mahia bakinnye muri Rayon Day ibanganya, Rayon Sport itsinda 2-0. Gor Mahia rero itsinda ibitego 5 APR. Urumva ko harimo akantu gakomeye. Rayon Sport yatsinze Gor Mahia 2-0 ko ari muri Rayon Day, Gor Mahia itsinda APR 5-0, harimo akantu ka conclusion. Hanyuma rero Rayon Sport rero ku gice cya mbere gusa byari bihagije ko Muderi Akbar ku minota 17 abatsinze igitego cye cya mbere, ari nacyo cya mbere cya Rayon Sport. Hanyuma rero ku munota wa 59 Ibrahim, hanyuma agatego keza cyane ka gatatu ka Rayon Sport katangwe Brouard. Rayon Sport umwuka wari uduheze, abakinnyi imitima iri mu wenda kutuvamo, aho nabwo ati Rayon Sport mu minota 65 Jamus yagicuritse rwose pe, turiyo tureba rwose kabisa, Jamus yagicuritse. Ariko rero ku minota 70 Bandigu yaje gutsinda igitego rero cye ku minota 70 ku ruhande rwa Jamus. Hanyuma rero Rayon Sport izakina finale ikina na Gor Mahia. Tugiye kubaterura imiriro myinshi cyane kabisa ku zindi update ziva muri Rayon Sport ndetse na Gor Mahia. Se Rayon Sport izayitwara? Ko twabonye Gor Mahia igendera ku mahirwe ikageze finale, bimeze gute? Se Rayon Sport ko nayo igezeyo ari unbeaten, ho bimeze gute? Ni ugutera byose tukareba. Hanyuma uramutse ukeneye decoder Canal Plus, abonnement Canal Plus n'ibindi byose, waduhamagara kuri 0780753009, kuri Instagram, TikTok na Twitter hose turiho. Hanyuma mbashimira mwese mukomeje gukora like, share, comment, subscribe, muri agaciro. Ca mugire ijoro ryiza. Abareyo turaganje Murera.